Mbahaye ikaze mwe mudukurikiye kuri iyi channel yacu. Mr Ernest niko nitwa. Uyu munsi tugiye kuvuga ku ki? Tugiye kuvuga ku mibereho y'ubu buzima, iyi si turimo, iyi si dutuyemo. Ni gute twisanze muri ibi ngibi, usanga hari bamwe bakorera abandi, abandi nabo bagaharanira no gushaka ababakorera? Mbere y'uko tugira ibindi tuvuga, kanda subscribe, ukore share na like, ibi bintu bisangize abandi kugira ngo nabo bagire icyo bumvaho. Ndazi neza ko iyi channel yacu tuzajya dushyiraho ibiganiro byinshi, kandi nzi neza yuko muzabikunda. Ndabakunda cyane. Ni iyihe mpamvu twisanze muri ibi ngibi? Ni iyihe mpamvu twasanze aho usanga umuntu ashobora kurira igiti cya metero zirenga 50 ari gushaka ubuzima, afite boss uri buze kumuhemba? Ese ni iyihe mpamvu abakire batabikora? Uyu munsi reka tubisobanukirwe. Ikintu cya mbere gituma ibintu byose biba cyangwa se bigenda uko nguko, ese wari ukizi? Birashoboka ko waba uri kugitekereza. Icyo nta kindi, ni ubwoba, ubwoba bw'inzara. Ubwoba bw'inzara nibwo butuma abantu bakora byinshi bitandukanye, aho umuntu yemera agashyira ubuzima bwe mu kaga kugira ngo aze kubona amafaranga, aze kubona icyo kurya. Kanda subscribe dukomeze. Ikindi, ubwoba butuma umuntu ashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga kugira ngo arebe uwo yakorera, mu gihe ufite ibyo kurya we wamaze kubigwiza byinshi, akora business zoroheje ndetse agashyiramo abakozi benshi kugira ngo nawe ibyo kurya bitazaba bike. Ese ubu buzima ni iyihe mpamvu twabwisanzemo? Ni iyihe mpamvu usanga umuntu yirirwa mu murima ari gukora kuva mu gitondo kugeza nimugoroba? Ni iyihe mpamvu usanga umukarani yegura imifuka? Ese ibyo wabyibazaga? Icyo nta kindi, ni ubwoba bw'inzara. Ndakubwira ukuri yuko abantu bose bafite ibyo kurya nta bwoba bw'inzara bafite. Abakire benshi nabo bakena kuko babura abakozi babakorera, babura ababegurira ya mifuka, babura ababahingira kuva mu gitondo kugeza nimugoroba bafite amasuka, kuko nta mukozi baba bafite. Inzara niyo yaduteye ibi byose, kwirwa dukora kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ese nawe ibyo wabitekerezagaho? Reka tuzavuge ku bindi ndetse tugire ikindi tubabwiraho, kuko dufite byinshi byo kubabwira. Ndabakunda cyane, nitwa Mr Ernest.